Byiza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Umugore wa Perezida w'u Burundi Angeline Ndayishimiye yakiriwe ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi aho yitabiriye inama mpuzamahanga yiga ku ruhare rw'abagore mu iterambere. Naho abayobozi b'ikigo cy'amashuri yakekwaho gukuriramo umunyeshuri inda kuri ubu ubuyobozi bw'abahagaritse. Turaza no kwerekeza hanze y'u Rwanda aho abagize ihuriro rya Azimio la Umoja n'abashyigikiye umunyapolitiki utavuga n'umwe na Leta Raila Odinga bahamagariwe kwitabira imyigaragambyo iteganyijwe kuri uyu wa gatatu kugeza kuwa gatanu w'iki cyumweru. Reka tuhe ikaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parnyonguru ndetse na Yves Iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma mbese ko amakuru ushobora kwakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Makuru yacu rero ku buryo burambuye reka tuhahere kuri inkuru aho umugore wa Perezida w'u Burundi Angeline Ndayishimiye yakiriye ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi aho yitabiriye inama mpuzamahanga yiga ku ruhare rw'abagore mu iterambere iri kubera i Kigali. N'urugendo rero yakoze n'imodoka aho yinjiriye mu Rwanda ku mpaka wa Nemba mu karere ka Bugesera aho rero inama yitabiriye yafunguwe na Perezida Paul Kagame kuri wa mbiri. Abandi bayobozi bayitabiriye harimo Madame Jeannette Kagame, Perezida wa Senegal, Perezida wa Hongria, Perezida wa Ethiopia, umugore wa Perezida wa Namibia ndetse n'abandi. Angeline Ndayishimiye rero nibwo bwa mbere ageze mu Rwanda nk'umugore wa Perezida w'u Burundi haje mu gihe rero umubano w'ibihugu byombi uri kujya mu buryo nyuma y'imyaka hafi 8 warajemo agatotsi. Muri Gashyana uyu mwaka Perezida Kagame yitabiriye inama idasanzwe y'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba yabereye i Bujumbura yiga ku bibazo by'umutekano mu Burasirazuba bwa Kongo. Muri Werurwe kandi uyu mwaka Perezida Kagame yakiriye Minisitiri w'u Burundi ushinzwe umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba Ambasaderi Ezekiel Nibigira amuzaniye ubutumwa bwa Perezida Ndayishimiye. Reka dukomereze amakuru yacu ku nkuru duherutse kubagezaho mu cyumweru gishize aho abayobozi b'ikigo cy'amashuri bakekwaho gukuriramo umwana inda kuri ubu ubuyobozi bw'ikigo bwahabahagaritse. Mahoro Samsone yarahatubereye. Nta cyumweru kirashira mu kigo cya Sainte Trinité de Nyanza hatawe muri yombi abarimu bagera kuri batatu ndetse n'umuyobozi ushinzwe imyitwarire muri iki kigo kubera gukekwaho gukuremo inda umwana w'umunyeshuri bari bashinzwe kurera ufite imyaka 21. Kuwa kane w'icyumweru cyashize nibwo abo bombi bataye muri yombi bakekwaho gukora iki cyaha. Nyuma y'ibi byose byagiye bivugwa muri iki cyumweru kubera iki cyaha cy'aba bakoze bakekwaho cyo gukuremo inda umunyeshuri bari bashinzwe kureberera ndetse bigishaga, umuyobozi w'iki kigo
Saint Trinité de Nyanza usenga umunemyi Jean Marie Vianney yakoze impinduka muri iki kigo aho yakuyeho komite nyobozi y'iri shuri kugeza n'umuyobozi w'iri shuri yirukanwe maze agatorwa komite nshyashya Dr usenga umunemyi Jean Marie Vianney avuga ko ngo nk'ubuyobozi bw'iri shuri bakimara kumva aya makuru ngo bababaye cyane ndetse ngo biteye n'isoni kubona umurezi ari ukekwaho guhotera umunyeshuri ashinzwe kurera avuga ko ngo nk'ubuyobozi bw'iri shuri ariyo mpamvu yahisemo no kwirukana komite nyobozi yakoranaga n'abarimu bitewe nuko ngo batigeze bubahiriza indangagaciro z'imyigishirize nyuma y'inkuru twakiriye ko kubera kwa kane itari imeze neza itari iryoshye na gatoya y'abarezi bane bijanditse mu bikorwa bidasobanutse ndetse n'umunyeshuri umwe byaratubabaje hanyuma kuri uwo wa kane ubwo nageraga hano nanjye maze kumva iyo nkuru nibyo nabonye harimo amakosa akomeye y'akazi yakozwe ku ruhande rw'abakozi bane ndetse habaho n'amakosa nanone akomeye yakozwe n'umunyeshuri n'amabwiriza agenga uburezi mu Rwanda kuri twebwe tubibona nk'amakosa akomeye navuga yuko ari comportement jugé contraire à la déontologie professionnelle d'éducation hindurirwa imirimo bazahindurirwa imirimo hagendeye ku bushobozi bwabo ariko muri service de discipline babakuyemo kubera yuko batabashije kugera iyo situation uyu muyobozi yasabye imbabazi ababyeyi barerera muri iki kigo ndetse n'abanyeshuri basanzwe bahigira avuga ko ngo ibyabaye bitazongera ibari nako yijeje abaharerera ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza yuko ngo ibibazo byinshi byagiye bikunze kuvugwa muri iki kigo haba ibijyanye na discipline bigiye guhinduka maze iki kigo ngo kigakomeza kurerera igihugu neza ababyeyi barerera hano mbari bo mperaho reka mvuge ngo umubyeyi acumura yicaye byabaye barabyumvise nanjye nahise mbyumva ku bitangazamakuru ntabwo byadushimishije na ndabinginze nibatugirira icyizere umwana umwe waducitse ntabwo hazongera kugira undi ducika kukoresha ingamba zose zishoboka ku buryo dukanira ku mpande zose hamwe n'aba bayobozi bashya twashyizeho Bineza Anastasi munyamakuru BTN TV yamubajije nimba kwirukanwa ku nshingano yari asanzwe afite naho byabihuriye inkuru zimaze iminsi zumvikana mu itangazamakuru kubera iki kibazo cya discipline nke igaragara muri iri shuri cyangwa se kubijyanye n'inkuru yumvikanye muri iki cyumweru y'abarimu ndetse n'umuyobozi ushinzwe imyitwarire bakiye ko gukuramo inda umwana w'umunyeshuri bari bashinzwe kurera ariko aza guhakana ko atigeze yirukanwa ahubwo ngo yahinduriwe izindi nshingano ntabwo negujwe nk'uko mubitekereza kuko nari nsanzwe mfite imirimo ibiri harimo umwe wo kuba Directeur General w'amashuri yego tatatu utagatifu yose uko arane hakabamo no kuba umuyobozi w'iri shuri ubu ngubu natoriwe inshingano zo kuyobora Direction General nkurikirana umunsi ku wundi buri shuri mu rwego rwo kugira ngo tunoze discipline iranga aya mashuri yose kwarana hari Nshimire Jean Damascene ni umuyobozi mushya wasimbuye waruriho avuga ko ngo azanye impinduka cyane cyane ngo impinduka azanye izo gukaza discipline y'abanyeshuri ndetse n'abarezi muri rusange ariko njyewe ingamba nzanye nkurikije komite bampaye nkurikije abayobozi bampaye bazamfasha abo bayobozi tuzafatanya nkurikije experience mfite iri shuri rigiye kuba intashyikirwa mu mashuri ari hano mu karere ka Nyanza bitewe n'imbaraga nizeyemo bitewe n'ubushobozi nizeyemo Ntazinda Erasme ku murongo wa telefone ni umuyobozi w'akarere ka Nyanza agana BTN TV avuga ko ngo iri shuri ryagiye rigaragaza imyitwarire itari myiza haba mu banyeshuri ndetse no ku barezi ngo nibakomeza kugaragaza imyitwarire itari myiza bazasaba inzego zitandukanye iri shuri rikongera rigafungwa Nuko na nako bandikiraga no mu kanyu twatikiriyo mu nama kugira ngo turebere hamwe imvune imvano y'ibyo bibazo byose nibwo niyo indisipline irimo kugira ngo turebe n'icyakorwa rero icyo turi gufasha iki kigo cyo nicyo ngicyo no kureba ese kuki iyo indisipline igeraho ngaho rero ikigaragara nuko turi buhamagare ubuyobozi bw'ishuri bwaryo kugira ngo uganire ku myitwarire nk'iyo ngiyo
igira ubwo igeze aho ngaho iki kigo cya Sainte Trinité de Nyanza giherereye mu kagari ka Butansinda aha ni mu murenge wa Kigoma cyakunze kumvikanaho discipline itari nziza ku banyeshuri cyane cyane mu guta amasomo mu gihe bari kwiga maze bagatoroka ikigo bamwe mu banyeshuri b'abakobwa bagiye bumvikanaho basohoka mu kigo ubundi bakarara hanze y'ikigo kugeza aho muri iki cyumweru humvikanye ko umwana w'umukobwa yafatiwe muri ghetto y'umwarimu binakekwa ko ngo bari kumukuriramo inda aho bavuga ko ngo umwarimu wamwigiye ishaga ari nawe wamuteye inda gusa ariko aba bombi bataye muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB kuri ubu bakaba bafungiye kuri station RIB ikorera mu karere ka Ruhango iyi ni BTN TV nje ndi Mahoro Samson ahanini mu karere ka Nyanza ndi mu murenge wa Kigoma ku kigo cya Sainte Trinité de Nyanza ndi mu ntara ya Majyepfo turaje bo mu mirenge wa Gasaka mu karere ka Nyamagabe baherereye mu kiciro cy'ambere cy'ubudehe barasaba ko bahabwa amabati yo gusakaza ubwiherero bwabo ngo doreko bajyamo ubudasakaye abandi bakajya kwiherera mu bihuru Jeremy Iradukunda ni TV yerekeje mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Gasaka akagari kangirye mu mudugudu wa Nyakibanda bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu higanjemo abo mu kiciro cya mbere cy'ubudehe bavuga ko nabwiherero bagira ndetse n'ubuhari butagira isakaro cyangwa se ngo bugire inzugi bakavuga ko ibi ari bimwe mu bibatera kujya kwiherera mu mashyamba ari hafi ahangaha nyamara bagashyira mu majwi ko ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gasaka ngo babemereye amabati yo kuba basakara ubu bwiherero bwabo ndetse n'inzugi yewe ngo bakajya no ku murenge bakabisinyira ariko ngo hadaciyeho umwanya uyu murenge ugahita ubabwira ko ibi bikoresho ngo nabyo bazabaha bityo ngo n'ubwiherero bari barubatse nabwo bukagenda buhirima aricyo kibazo batugaragarije nk'uko babita ngaza nacyo badufasha tu harubatse pe akisakara twarabuse hagiye yo biraka tubwira ngo buretse nibyo nyine baba barimo ngo buretse kuko uba anashaka niyo karamu ntayo wifitiye ntakigenda nyine biracweza nyine uramubwira akikiriza ariko byabinda akagenda kwigamira ntagira icyo akora ubwiherero ngo ntakigenda ubu ni ukwifashisha ntago wajyamo Ninjo none se ubura banari wari uturuka hariya yakubona uturutse hepfo yabakureba ntabwo ushobora kujyamo kumana ukeretse nk'aba ngaba nyine bajyamo abana ariko we mukuru ni wakwiye kujya kuvuga ngo ntabwo zimeze neza ariko twariye ranje tukoresha utubati dushaje cya kindi bashyira hasi kugira ngo yasuka iboneke ntacyo twabonye kandi twarabisinyi mbega ibyo tubika tubera ikibazo ibintu bishyizeho umukono ko bisohotse icyo gihe iyo utabibonye biherera leta iba yabisohoye kuri isuku ntawe uyanze pe ariko kubera ubushobozi buke ugasanga nyine ntago biri kugenda neza ihamye yego ko mana atanasakaye akagira cyagashinga uduti yashinga uduti akabura isakaro akareba nk'utuntu tw'amashashi arambikaho bakomeza bavuga ko bari kugenda bahura n'ikibazo cy'indwara zituruka ku mwanda heza ingaruka umwanda bakomeza bifuza ko ubuyobozi bw'uyu murenge bwabemereye aya mabati yo gusakara ubwiherero ngo bayabaha kugira ngo barebe ko ikibazo cy'umwanda ukabije kigaragara muri uyu mudugudu ngo cyacika burundu akaduha amabati natwe tugasakara ariko ayo mabati abonetse n'icyo kintu gipfundikira isuku nta kuntu umuturage atayigira BTN TV twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Nyamagabe batumenyesha ko bari kwakira abaturage gusa ngo nibasoza kwakira abaturage bari buze kutuvugisha ariko kugeza ubwo twateguraga iyi nkuru ubuyobozi nta kintu na kimwe bwigeze budutangariza nyamara mu gushyira mu bikorwa imihigo y'umwaka wa 2021-2022 akarere ka Nyamagabe kaje mu myanya itandatu ya nyuma nyamara ibijyanye n'isuku ni bimwe ubuyobozi bugenda buhiga ariho abaturage bavuga ko kuba baraje mu myanya ya nyuma ari imwe mu bikomeje kugenda bibatera ipfunwe ngo bitewe n'ubuyobozi bubi bwo muri aka karere butita ku baturage ngo bube bwabegera bukemure ibibazo baba bafite nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Nyamagabe ho mu majyepfo y'u Rwanda kabashimi mwese mu kuri cy'amakuru ya BTN TV nshimira cyane Ivie Iradukunda wari uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho ngiye ndi Marie Porne y'inkuru mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.